nubwo ntari mu kibuga ariko mbameze nk'urimo nubwo nifuza gukina ariko buri ibintu byose bibaho kubera impamvu neza mu gihugu cya Kongo urumva ko rero ni ibintu ni intego nziza twari twihaye yuko tugomba kuyitsindira mu rugo kandi twanayigezeho. Wowe ku giti cyawe muri Kongo warahatsindiye n'ahantu wabaye biri mu bintu twavuga byaguteye imbaraga no kujya mu gihugu cya Ethiopia ukaba waratsinze igitego rukumbi cyabonetse muri uyu mukino. Byampaye imbaraga kuba naratsindiye mu mukino w'Kinshasa kandi n'ubundi nagiyeyo mfite intego yo kubatsinda nkuko nsanzwe mbatsinda nagara ubwa mbere nari nsinze Kongo Kinshasa kandi nta nubwo n'ubwa mbere nari nsinze Ethiopia nibuka yuko hano i Kigali hirwije kwitsinda na 3-1 naho harimo igitego cyanjye. Rero urumva ayo makipe yombi karabiri yose ndayazi rero kuba ugiye kuba ahantu uzi ni ibintu bigufasha cyane ni nabyo byamfashije kwitwara neza muri iyo mikino yombi ari ibiri. Sugira igitego watsinze ku munsi w'ejo ni igitego navuga kiri spectaculaire dukorera nka description uburyo byagenze twari twabonye nko mu gice cya mbere wenda bisa nka Ethiopia iri kubadomina dukorera kwanza description ya kira gitego natubwire mu kibuga ko umukino muri rusange wagenze. Ntago nawuvuga byinshi cyane bitewe nuko iyo ukina n'ikipe iri mu rugo urabanza ukareba uburyo ikina ntago wahita uhubuka ngo ugisange iwawe cyangwa ngo yatake. Twabanje gukinira inyuma cyane iminota 15 kugira tubanze turebe matematikoma ya Ethiopia uko imeze nyuma rero tuza kubona ko ari ikipe ikinika wakwataka na ikakwataka mu gice cya kabiri tugaruka rero twiyemeje yuko tutongera kwataka duhitegereza ahubwo natwe twatake tuyisangayo. Niko rero kubona ari amahirwe ndumva ari ikosa ryabire ku ruhande rw'ibumoso batera centre tsira rawugarura nk'umwataka nyine bw'igihugu ugomba kubureba izamu uzi naho izamu riri nari nageze mu izamu ariko ndongera nsubira inyuma nsanga umupira nawe urimo uri serisimba hagati aho ngaho niko gutsinda igitego kimeze nka kuriya. Murakoze cyane. Murakoze ngira ngo urugendo rwatangiye wenda rutameze neza cyane kuko urumva ntabwo twize dukora imyitozo hano i Kigali kuko bari mu irushanwa ry'agaciro hanyuma bukeye bwaho duhita dufata urugendo gusa kuko twe dufite umukino na Kongo turawukina kandi umukino wadufashije kubona byinshi nubwo twawutsinze ariko na byinshi twaboneyemo amakosa se cyangwa uburyo twakwitwara mu bice bimwe na bimwe by'umukino ngira ngo rero ni umukino twishimiye cyane usibe kuba twarawutsinze ko twarawishimiye ubwawo. Hanyuma twakomeje muri Ethiopia turakomeza Mekera twakiniye match birumvikana ko twagomba kuhagera kandi twarahageze twahagereye igihe
tugukora imyitozo y'iminsi 2 ngira ngo yaradufashije twagerageje kurikipira abakinnyi mu buryo bwo kugira ngo baruhuke ndetse tunakore na gahunda zacu nka equipe. Hanyuma ngira ngo cyagisigaye ni match kandi match nayo yari ikomeye cyane, twahoraga na adversaire ukomeye ariko twishimiye ibyavuyemo. Ngira ngo nta kintu umuntu yavuga uretse kuvuga ko urugendo rwatugendekeye neza rwose kuva rutangiye kugeza rurangiye. Technical mani match watekereza gute mbere mwinjiye mu mukino ni Ethiopia, wabonye ute ni iki mu by'ukuri cyagufashije kubona intsinzi hanze? Oya, Ethiopia ni equipe ikomeye, ngira ngo nanone iyo bigeze muri phase nk'iriya aho ugomba gutsinda kugira ngo ubone qualification runaka birumvikana ko bari match itoroshe. Nanone hazamo ko mugomba gukina imikino 2 ubwabyo nabyo birabikomeza kuko iyo equipe yari mu rugo imbere abafana bayo benshi kandi equipe nayo iri mu bihe byiza niko navuga. Ngira ngo ntabwo ari umukino wari woroshe, twiteguye ku ruhande rwacu ndetse n'amakuru make twari dufite kuri equipe yabo. Hanyuma twinjira mu mukino uko mwawukurikiranye, ndakeka mwarawukurikiranye, ntabwo byari byoroshye ariko twagumije muri game plan yacu. Hanyuma biza no kudufasha tudefanda neza, hanyuma tuza no kubona n'ubwo tutsinda igitego. Ngira ngo twirukanye intsinzi muri ubwo buryo. Imikino 4 u Rwanda rutsinda ni amateka mashya ku ikipe y'igihugu gukina imikino ikurikirana mpuzamahanga. Niki cyahindutse mu ikipe y'igihugu? Ngira ngo nagiye mbivuga kenshi nubwo wenda hari igihe umuntu avuga ibintu abantu babyumve ntibumve impamvu yabyo kubera ko aba yatsinzwe, ariko nagiye mbivuga ko dufite equipe nziza ariko nanone mu mupira habamo factor chance. Ngira ngo iyo twagiye dutsindwa kuri match twagiye dukina hano i Kigali, yaba kuri Côte d'Ivoire, yaba Guinea, yaba Centrafrique, ngira ngo byabaga ari ku maherere tukabyicuza, ariko ngira ngo navuga ko igihe wenda cyacu natwe cyageze kugira ngo dutsinde kandi dufite equipe nziza nk'uko nagiye mbivuga. Gushyira hamwe bakumvira abatoza ndetse no kumva icyo dushaka ndetse na objectif nshyashya dufite, ngira ngo nibyo byadufasha gutsinda. Kocha gukina udafite kapiteni wawe Haruna Niyonzima, mwanageze hariya mumenya ko Kimenyi yifata azakina, wowe nk'umutoza mukuru bagusobanurira iki, byagenze bite ko kubura kapiteni ndetse n'umuzamu wari usanzwe ari nimero ya mbere umunyavuga ko ari igihombo, wowe bagusobanurira iki niba ari n'amakosa wenda yabayeho yabereye he? Oya, ntabwo ndi bujye mu gushinjana amakosa cyangwa kuvuga ngo uyu niyo nyirabayazana, ariko cyangwa nuko wenda mwese murabizi ntabwo byagera uyu munsi ayo makuru mutayazi. Ndabizi uko byagenze nuko tutabakinishije kubera ko hari bitari byuzuye mu byangombwa byabo. Mana twagomba guhita dutekereza ku basimbura babo kandi ngira ngo umuntu yabashimira equipe yose muri rusange, yaba nabo abatarakiniye yaba abo twabasimbuje bose babyitwayemo neza. Muri rusange equipe yose umuntu yayishimira kuko bose babigizemo uruhare. Arakurikiraho iki abakinnyi wenda bashobora kuba bagiye kujya mu club, uratekereza ko wenda indi camp yakongera kuba ryari utegura match retour le 18? Ubu ngubu turarangije, abakinnyi bagiye gusubira mu club yabo. Icyo umuntu wenda yabasaba no gukomerezaho no gukomeza gutera imbere ku buryo twazahura ubutaha bameze neza kurushaho. Kandi simbwira abangaba gusa, ndabwira n'abandi bose kuko equipe imiryango ihora ifunguye. Uwo tuzabona ko mu by'ukuri yabigaragaje abikwiye hari icyo yatwongera muri equipe, nta kabuza tuzamwitabaza. Hanyuma ibya camp byo ntabwo nakubwira ngo wenda izatangira igihe runaka, ngira ngo ni tuzaganiraho na Ferwafa na Ministeri bitewe na match izakinirwa.